Yangira ngo mbere yuko dukora imyitozo ya nyuma navuga ko muri aka kanya twiteguye neza abakinnyi bose nta n'umwe ufite ikibazo ndetse n'abari bafite ibibazo nabo barimo baragenda bagaruka aribo Thierry Bertrand Zidane yatangiye full training ngira ngo rero muri make navuga ko twiteguye umukino tuzi agaciro kabo tubaza ko kandi twifuza ko twakongera kwitwaramo neza kugira ngo tujye mu kindi cyiciro. No approach y'umukino yari yose ujya mu mukino ushaka kuwutsinda ngira ngo rero natwe nta kosa twemerewe gukora ntabwo uzaba ari umukino woroshye ni ekipe nawe twabonye ko ari ekipe nziza tugomba kwitondera kuko ni minota 90 nyuma y'iminota 90 ni penalty kandi nyuma y'ibyo byose nta wundi mukino uhari bisaba rero ko utsinda akomeza utsindwa ataha ngira ngo ibyo byose turabizi abakinnyi barabizi ibyo rero ubwabyo biduha imbaraga ndetse no ku ibyo tugomba gukora n'ibyo tugomba gutanga mu kivugo ngira ngo kandi amasaha dusigaranye imbere yacu turakomeza kwibukiranya n'abakinnyi dukora ku bintu bimwe na bimwe wenda by'ingenzi bizagaragara mu mukino ngira ngo rero ni muri urwego twiteguye umukino ntabwo navuga akanya ngo tuzakina gutya kuko urumva ibyo bireba twebwe abakinnyi ndetse n'abatoza ngira ngo rero ibyangombwa abakinnyi bakeneye mbere y'umukino tuzabibaha ibyo tubona byabafasha tugira ibyo tubasaba natugira ibyo tubaha ngira ngo rero aka kanya kuvuga ngo tuzakina muri ubu buryo ngira ngo wenda ntabwo byo ari ngombwa cyane gusa natwe ibyo tuzajyana mu kibuga byose tuzaba tugiye gushaka insinzi ntabwo tuzaba tugiye gukina byo gukina tuzaba tugiye guhatana no gushaka iyo nsinzi ni iby'agaciro gakomeye ngira ngo twafata n'uyu mwanya nka ekipe yose muri rusange nabo turi kumwe hano kumushimira shimira cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku nama ndetse no kudushyigikira no kwereka ko turi kumwe kandi mu by'ukuri turabizirikana turamuzirikana turazirikana abanyarwanda bose kandi turi hano kugira ngo tubahagararire neza turi hano kugira ngo tubahe ibyishimo ntabwo natwe tuzabatenguha no ku munsi w'ejo tuzagenda tuzi ko badutegerejeho byinshi kandi tuzageza kubikorera uko bishoboka kose ya murakoze navuga yuko umukino wa kimwe cya kane tuzakina na Gine ni umukino w'ingenzi kuri twebwe kuko dusubiye inyuma muri 2016 twageze muri kimwe cya kane ntitwagira amahirwe yo kuharenga navuga yuko aya n'andi mahirwe twongeye kubona yo kuba twaharenga navuga rero nahasigaye nahacu kuko nk'uko bivuze ubushize shani y'ubushize yabashe wenda kuba harabigurisha urumva ni ingenzi ntawamenya turacyari mu marushanwa burya yatararangira ibintu byose birashoboka hari ushobora kuba yakwitwara mu mukino w'ejo ugasanga niwe ugize ayo mahirwe hari n'uba barabonye witwaye neza mu mamaci yatambutse ni ibintu byose bibaho just twe turi focus ku mukino w'ejo kuko ni ingenzi ni amahirwe yandi tubonye nk'uko nari mbikubwiye atuma turengaho twagarukiye muri 2016 nibyo natwe ni ibyishimo kubona abanyarwanda bose badushyigikiye baturi inyuma ndanabibashimira cyane nabyo biri mu bintu bitumotiva bikomeza kuduha imbaraga zo gukora kubera ko abanyarwanda bose baba badushyigikiye nababwira ati barakoze bakomeze badushyigikire bamenye yuko naho tubatenguha ntabwo tuba twabyifuje akenshi nkatwe nk'abakinnyi twifuza guhora tubaha ibyishimo ariko mu buzima hari igihe utabona ibyo ushaka navuga yuko twebwe twiteguye ku mukino w'ejo gutanga imbaraga dufite gutanga ibyo dufite byose kugira twongere tubashakire ibyo byishimo